ישות ויעשו ארוציה מודיתו זכה אסינתיה מורוקותו ממנה Amaso yacu yaramubonye Amatwi yacu aramwumva Yahinduriye benshi kugukiranuka Asoje urugendo Oye ni wa Kristo Ararutse Ijuti ya Yesu Kunzi w'Imana Arutiye Mugituze Soje umurimo we Asinziriye Nigihamya cyuko yabanye n'Imana Nurwandiko rwiza yatwandikiye Tuzahora dusoma Ararutse Ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana rwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma Temba ku maso yacu imitima yacirimbana n'ijuru kubwihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe araruhumurizwa na Kristo Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe araruhutse.
wadutandukanya lawe ilware ne imana urukundo rw'abanyarwanda ugiye tukigukeneye ruhukira mu mahora hera Intwara n'Imana urukundo rw'abanyarwanda ugiye tukigukeneye ruhukira mu mahora hera uragiye jendi abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza uragiye jendi abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza wadutoje urukundo guca bugufi cyane ugaburira abashonje uwaruzahaya kazahuka tuzagukumbura shenge na twadusirenge twawe uko wadususurutsaga twese turagukunda tuzagukumbura shenge na twadusirenge twawe uko wadususurutsaga twese turagukunda uragijeni abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda urugero rwiza uragiye jendi abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza abasore n'abakobwa abakecuru turagukunda abakecuru n'abasaza shenge turagukunda bavuga ubutumwa bwiza hamwe n'abaririmbyi bahanuzi n'abahanzi twese turagukunda uragiye jendi tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza uragiye jendi abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza Ishuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana araruhutse araruhutse Yogukiranuka
Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo aratahutse. Oya ni wa Kristo aramutse, ijuru rya Yesu kunze Imana aruhukiye mu gituza, soje umurimo we asinziriye mu rugo rwe nigihamya cyuko yabanye n'Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma, araruhutse ubuzima. Yabanye n'Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma, araruhutse. Soje imirimo ye araruhutse, ijuru rya asinziriye mu rukundo rw'Imana araruhutse, araruhutse, araruhutse. Nubwo amarira atemba ku maso yacu, imitima yacu iririmbana na Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe araduhumurizwa na Kristo. Tutandukanya nawe tuzaruhuka.
yo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi kugukiranuka asoje urugendo aratahutse ni wa Kristo yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma araruhutse soje imirimo ye araruhutse inshuti ya Yesu atemba ku maso yacu imitima yacirimbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya na we araduhumurizwa na Kristo tuzagukumbura
no guca bugufi cyane ugaburira bashonje uwaruzaha yakazahuka tuzagukumbura shenge natwadusirenge twawe uko wadususurutsaga twese turagukunda tuzagukumbura shenge natwadusirenge twawe uko wadususurutsaga twese turagukunda urangije ndi abawe tuzagukumbura tuzahora tugukunda wabaye urugero rwiza urangije ndi abawe tuzagukumbura Abakobwa abakecuru gukunda abakecuru n'abasaza shenge turagukunda